uyu ni wa mwanya w'ijambo ry'Imana, reka dusengeho kea hanyuma dutangire gahunda yacu. Uhoraho Mana, turagushimiye muri uyu mugoroba w'uyu munsi, dushimiye izina ryawe rikomeye, bana natwe uyu munsi, ibyo tuvuga, ibyo dukora byose tugushizemo kugira ngo ubiyobore, kandi abazategera Mana ubafashe, abarwayi bazakire, ababaye bazahindurwe n'ijambo ryawe, kandi ijambo ryawe Imana rizakora imirimo ikomeye. Urakoze Yesu, amen. Uyu ni wa mwanya w'ijambo ry'Imana, ngira ngo tuganire. Uyu munsi ndashaka ko tuganira ijambo rivuga ngo kubaha Uwiteka. Kubaha Uwiteka tubisanga muri Zaburi 34 no ku murongo wa 10. Haravuga ngo mwubahe Uwiteka mwabera mwe, kuko abamwubaha batagira icyo bakena. Imigunzu y'intare ibasha gukena no gusonza, ariko abashaka Uwiteka ntibazagira icyo bakena. Amen. Uyu ni Dawidi wanditse aya magambo. Muribuka Dawidi ko ariwe wavuze ngo yari umusore ngo none arashaje, ngo ntiyari yigera ngo abona umukiranutsi. Ariko bishaka kuvuga aha kubaha Uwiteka, abubasha Uwiteka azabagenera ibibakwiriye. Abubasha Uwiteka bagira ububiko, Uwiteka agira ububiko azabakoreramo akabahereza. Hano uyu mwanditsi yanditse aravuga ngo mwubahe abera bose, ngo mwubahe Uwiteka. Mwubahe Uwiteka kuko niryo shingiro ry'ubwenge, niryo shingiro ry'abamukunda. Aravuga ngo mwabera bo mu isi mwe, nimwubahe Uwiteka kandi mumukorere mutaryarye. Hari igihe abantu bakorera Imana bakayikorera basa n'abaryarya, basa nk'aho hari ikindi kintu batwikira gusa kugira ngo batambuke aho hantu bahagaze. Ariko uyu mwanditsi yanditse aravuga ngo mwabera mwe mwese mwe, ngo nimukorere Uwiteka mutaryarya. Haleluya. Hefo arandika aravuga ngo imigunzu y'intare ngo ishobora gukena no gusonza, ariko ngo abashaka Uwiteka ngo ntibazagira icyo bakena, ntibazagira icyo bifuza. Umwanditsi yaranditse aravuga ngo imfura zo mu isi ngo Uwiteka yishimira ngo nabamwuba. Reka nkubwire ngo intare yobura umuhigo, reka nkubwire ngo imigunzu y'intare yobura icirya, ariko abashaka Uwiteka ntibazagira icyo bifuza, ntibazagira icyo bakena, ntibazagira icyo babura muri ubu buzima. Hari igihe ushobora guhura n'ubuzima bugoye ukumva Imana ntikiri kumwe nawe, ukumva Imana yarakuretse, ukumva Imana yarakwibagiwe. Ariko ndakwinginga wizere Imana, kuko uyu mwanditsi yanditse aravuga, murabizi intare, intare ni umwami w'ishyamba, ntigira icyo itinya, ntizayiganyiriza, igira umutima udasubira inyuma, izihiga igafata. Ariko uyu mwanditsi yanditse aravuga ngo umugunzu w'intare wosonza, nyina yabura umuhigo. Ariko abashaka Uwiteka ntibagira icyo bakena, abashaka Uwiteka ntibagira icyo bakena. Hari igihe abantu bazabanyura mu nzira zidakwiriye kugira ngo babashe kubona ibyo bashaka. Hari igihe abantu bitwikira isikini ariko bafite izindi nyungu. Ariko ndakubwiye ngo wowe ukorera Imana, hindura imikorere yawe. Niba hari imikorere warimo ukora ubona idakwiriye, ubona idahesheje Imana icyubahiro, kandi ukayikora mu nzira yo gusavinga ubwami bw'Imana, hindura, korera Imana unezerewe, kuko mu Mana ntacyo uzabura. Mureke twubahe Imana kandi tuyubahishe, mureke dukorere Imana kandi tugaragaze ubumana bwayo muri twebwe. Hano umwanditsi Samweli yaranditse, Samweli amaze gusaza
Samuel ageze mu zabukuru ngo yahamagaye Israheli yose. Mwumve uko yanditse Samuel 12 no ku murongo wa gatatu. Haravuga ngo ndi hano nimushinje imbere y'Uwiteka n'imbere yanyu. Uwo yimikishije amavuta. Mbese hari uwo nanyaze inka cyangwa hari uwo nanyaze indogobe ye? Ninde nariganyije ibye? Ninde nahise cyangwa se ninde nase impongano yiwe? Samweli yakoreye Imana ayikorera anezerewe, ayikorera ataryarya, ageze mu zabukuru ngo aje imbere y'ubwoko bwa Israheli, arambura ikiganza cye aravuga ngo se hari uwo nuba nariganyije, hari uwo nuba naratse impongano, hari uwo nuba naratse inka yiwe. Uyu ni umugaragu w'Imana wakoreye Imana, ayubaha, ayitinya, agenderera mu bushake bwayo. Mureke abakozi b'Imana barimo bakorera Imana muri iki gihe bakorera Imana banezerewe, bakorera Imana bataryana, bakorera Imana batagira ikindi kintu bahisha inyuma, kuko ubwami bw'Imana buraharanirwa. Samweli yakoreye Imana ashaka kugira ngo ubwami bwayo bugaragare mu isi. Reka abari bakorera Imana muri iki gihe, intego iba ari imwe gusa: mukorere Imana kugira ngo ubwami bw'Imana bugaragare. Abavuga butumwa, muvuga ubutumwa kugira ngo isi ihindukire, kugira ngo isi imenye Imana, kugira ngo isi hagire impinduka zihinduka. Abashaka gukizwa nimukizwe, nimuhindukire, nimuve mu byo murimo, mwikwishushanya, mwiba mu bintu bimwe n'ibindi, mwifata habiri, nimuhindukire rwose. Kuko umwanditsi yanditse ngo nimuhindukire ngo mugize imitima mishya muri Kristo Yesu. Hari igihe abantu bakora ibintu bakabikora bihishe, bakabikora bazi ko ntawe ubareba, ariko umunsi umwanditsi yaranditse ngo bazabishyira ku karubanda, ku mugaragaro, abantu bose babireba. Samweli amaze guhamagara Israheli aravuga ngo ngaye nimunshinje ngo guhera i Berisheba mukageza i Dani, ngo bose barahamya, bavuga ko Samweli yarundukiye mu buhanuzi. Bari bavuga, bari bakunenga, bari bagushyira ku muzani, bakareba neza bakabona ko warundukiye mu buhanuzi, bakabona ko warundukiye mu bwami bw'Imana. Nimuhindukire, nimugaruke, ubwami bw'Imana buracyari hano. Nimuhindukire, nimwegere Imana, nimuyikorere mutaryahe, nimwubahe Imana mu byo mukora, nimwubahe Imana mu byo mutekereza, nimwubahe Imana mu murimo Imana yabahamagariye. Kuko ubwami bw'Imana buraje kandi nibuza buri wese azamurika ibyo yakoze. Bene Data, ndabinginga kugira ngo dukorere Imana muri iki gihe, dukorere Imana tutaryarya, dukorere Imana nta yindi migambi yo guca ku ruhande, ariko dukorere Imana nk'abazabazwa uwo murimo w'ubwami bw'Imana. Imana ibafashe kandi Imana ibagirire neza. Kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha ngo niko kujijuka. Kubaha Imana nibwo bwenge, kubaha Imana nibwo bufilozofi, kubaha Imana nibwo sinzi uko nabisobanura. Kubaha Imana niyo shingiro y'ibyo dutunze, niyo shingiro y'ibyo dufite, niyo shingiro y'ubwenge. Abashaka ubwenge no bukire no gukiranuka nibabishake mu Mana, kuko ariho ubutunzi buri. Imana ibafashe kandi Imana ibagirire neza. Bene Data, murakoze. Amen.